Noneho hongeye gushya, aratwika imihanda Nyarugenge yanyereye, haserebetse amabwene ari gukuka buri kanya, ndetse n'ibijigo byashizemo. Yewe, aho iyi ndaya ngo ni Jackie, abenshi babyita indangamirwa, ngo yaje gukora kasamutwe kuri ino mihanda. Ibintu byakomeje guhindura isura, yatandukanye n'umugabo we bari bamaze iminsi mike cyane babanye. Jackie yarananiye kabisa. Ukuntu byagenze, ni wa muntu w'abantu bashaka ngo abe umuyobozi. Kwibaza se umuntu araba umuyobozi, narangiza unamutunga, umushyiremo amafaranga, yabona kuyobora se? Ibyo bintu birashoboka? Baca umugani mu Kinyarwanda ngo ntigitinya, niyo wagira ibya mirenge rwose kinyurwa ari uko kikwivuganye. Kiri hagati y'abo bantu babiri, comment section urambwira. Uyu mugore ngo ni Jackie yanze kwitwa umugore, ngo agarutse kwibera indangamirwa uyu mugabo, dore yuko ari kumushinja ngo gufunga icwanga, akarishimangira, akarishyiramo pini, akarifunga. Uyu Jackie nawe akagira ati: "Uyu mugabo ni imbwa rwose, nta kintu agira, n'igitumye dutandukana nta gafaranga", dore yuko ngo yaje amurongorera muri ghetto ya yindi uryama amaguru akaba ari hanze. None uyu mugabo ngo yananiwe gukodesha ikikadasiteri, ngo araza agatsiburira wuncence aho ngaho n'abaturanyi bose bumva. Ibintu byakomeje kuba kasamutwe, aho Jackie yagize ati: "Uyu mugabo nta biceri rwose afite, kumutunga byamunaniye." Umugabo nawe akagira ati: "Utuntu mfite numara kutumereza nibwo nzavuga ibyo twapfuye, naho ubundi ibyo twapfuye nta na kamwe uri kuvuga, ibintu byose ni ibihimbano, naho ubundi ibyo twapfuye nta na kamwe uri kuvuga." Nababwiye yuko Jackie wanyu benshi bakunze kwita Jackie w'indaya yagize ati: "N'ubundi wari warantesheje utujene, nitwo twantagamo, nitwo wasanze tunyishyurira n'iyi nzu ubamo, ukaza ukayitsiburamo wuncence ku mugaragaro, abaturanyi bumva, waranze kuntwara muri cya kadasiteri, dore ko ubukene bukwishe." Uyu Jackie noneho ngo n'impeta yamwambitse kuri wa munsi twabirebyeho, ngo yateye ivi basomana imisomano uncence, bahena bahenura, babyina danse z'ubwoko bwose, ngo yahise ayifata ayikuramo ayijugunya mu musarani. Mbonye n'impeta, impeta wayijugunye muri toilette mwana. Nayitaye muri wese man, ntungore. Jack, kurakara cyane. None se ngewe umuntu azanera iseseme? Icyahise kigaragaza yuko nta gatwiko barimo, uyu Jackie w'indaya we yasaze yasizoye, ngo uyu mugabo namugaruka iruhande ngo amubwira icyo yise isesemi, ngo azamukubita wumpanci nyiramivumba zisenure agahanga gahindanye. Uyu mugabo nawe yasaze yasizoye, n'ubundi ngo agiye kuza gutora utuntu twe, niyo yamubwira iki arashaka kudutwara. Ibintu by'aba bantu bikomeje kuba akamaramaza, dore yuko bari bamaze n'igihe gitoya babanye, agafaranga kakaba kabuze, ibintu bigahindura isura. Ese ubundi wa mugabo we wagiye kurongora Jackie? So guys, komeza kumererwa neza nk'ibisanzwe. Ni Giro. Iyi saga yaduhurije hano ni saga idasanzwe mu by'ukuri, ariko iyi saga amakosa menshi 100% wayashingira ku mugabo. Amakosa menshi 100% wayashingira ku mugabo. Ese ubundi wa mugabo wagiye kurongora ajya kureba, wari uyobewe Jackie se? Ntiwamubonaga se? Ntiyavugaga yuko isaha n'isaha cyangwa uko byagenda kose yireze? Yavuga ko yatangiye kwirara akiri mutoya, nta n'ikintu waza umubwira, wowe ukarenga kuri ibyo byose, ukagenda wangura Jackie ngo ngiye kumutunganya, ngo mugire, ngo agiye kumutunganya amugire umwana wa ADEPR. Ikirara we wagitunganya ukagishyira mu murongo ushaka? Usenya urugo umutiza umuhoro, uwarwishigishiye ararusoma. Soma urufiningize, niba ari inzoga ibishye yinywe, ni we wayiyengeye. Banza ukubite kuri uwo musomyi wumve. Jye nta n'ikintu navana, uyu mugabo yarenganye pe. Ni umugabo mukuru, azi kwihitiramo. Niba Jackie yagukosoye nyine yaguhaye nyoko.